Twongeye kubasuhuza abantu mwese mudukurikiye, muraho neza. Nongera mbibutsa, wowe ushaka kumenya amakuru yacu, we kanda subscribe kugira ngo ukomeze wige Ikigande mu Kinyarwanda bikoroheye, binakwangukiye. Ubu byaroroshye, ni ukwiga online wibereye impande yawe, cyangwa se mu nzu iwawe, cyangwa ku kazi kawe, aho waba uri hose, aho waba uherereye hose. Wowe kanda subscribe ukomeze ugenda ukurikirana amakuru yacu. Ubu rero ubushize twari turimo twiga ibigendanye no mu rugo n'ibindi, ibigendanye n'ubu buzima bwa buri munsi, kwiga Ikigande mu Kinyarwanda. Tugenda tubazanya amakuru wese, se ibintu byaba byagenze bite se? Nk'uko twavugaga, Mukamana se yaba yabaye iki ko atagiye mu isoko? Ibintu nk'ibyo ngibyo. Kandi twamenye ko isoko ari agatare. Urumva tumenya ko irwari, tumenya ko kwa muganga bahita ku irwariro. Tumenya ko umushumba bamwita umurunzi. Tumenya ko inka bayita ente. Tumenya yuko urukwavu barwita akamyu. Urukwavu barwita akamyu. Ibyo ni ibintu twarebaniyeho, tugenda tubyigaho. Wowe ushobora kuba utarabyumvishije, birashoboka, ukaba ukanze subscribe hano iwacu igihe kigiye, cyangwa se usanga twaratangiye. Wowe komeza ugende urikurikirana video zose uko twagiye dutangira, byose biriho. Umanuka kuri izo video zose hasi, uragenda umenya amakuru yacu uko ibintu bimera. Fefena twagenze nga turaba buli kimu, nga twikanya, nga tusooka nituraba engeri twatandikiramu oba kuyiga Oluganda n'Olunyarwanda, tukirira wansi. Twabadde nga tugenda nga turaba akamyu, urwo rw'urukwavu, turaba ente, iyo ngiyo ni inka, turaba erwariro, iryo ngiryo aho ngaho ni kwa muganga. Ebyo byonna twagenda nga tubiyiga. Kati gwe kisoboka osobola kuba nga tewabiyiga, oba nga wajja late, tukusaba okirire wansi ku video zaffe, ogenda kulaba byonna ng'ate waliwo ekirala kikukwese oba kyo kigenze ebbali. Gwe genda mpola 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 ng'okirira wansi, ogenda birabira eyo. Kati katudde miso, katutandike. Rero reka dutangire isomo ryacu ry'uyu munsi. Aba hano kwa Mukamana mwaramutse, nashakaga ko muntiza isuka. Abeeno wa Mukamana mwasuze mutya? Mbadde nsaba munyambeyo ku nkumbi. Isuka bayita enkumbi. Mbadde nsaba munyambeyo ku nkumbi. Aba hano kwa Mukamana mwaramutse, nasabaga munyambeho ku isuka. Mbadde nsaba munyambeyo ku nkumbi. Rero ngusaba wowe utaraba kumva video zacu, we kanda subscribe, umanuka wansi, umanuka hasi, uragenda urebayo n'ibindi n'ibindi uko video zacu zigenda. Gwe mbadde nkusaba kirira wansi ng'onyiga subscribe, ogenda kwikanya ng'olaba buli kimu kyonna. Buli lunaku tuteekako video zaffe. Tusobola kuyiga Oluganda ng'oli waka, ng'oli mu ofiisi, ng'oli otambula, ng'oli ku mirimu gyo. Osobola n'okudownloadinga, osobola n'okudownloadinga n'obiwuliriza ku memory card yo. Ekyo kyangu nnyo, kyangu. Ushobora no kubidownloadinga ukabishyira kuri memory card yawe, ukazajya ugenda ubyumva. Ibyo ni ibintu byoroshye. Dukomeze n'irindi somo ryo n'irindi mu kanya kari buze. Murakoze.